Gusa abanyeshuri, reka reka, byabacanze, ntibari kuva ku izamu. Ibintu bigaragara ko ari umukino uryoheye amaso. Batangiye bafite imbaraga, ariko uko iminota igenda yihuta bagenda bacika intege. Baragenda bacika intege aba banyeshuri. Nta mpamvu y'uko barimo batabona n'ikindi gitego. Ikindi gitego cya kabiri turacyizeye, kuko urabona ko iriya ni kufura, kufura bagiye gutera. Indi uyiteye ni Veniste, arateye, yateye ku mutwe. Reka turebe, baragunda mu kanya, reka turebe. Genda ihute Manuel, ku mutwe wa Diriyani, kubita ishoti, turebe Veniste akura imbere y'izamu. Byiza cyane, byiza cyane. Premier ku mupira, baragunda umukanye. Uriya musore nuwahe, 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 nuwahe? Ariruka, ariruka, ariruka! Yo, murebe, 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 murebe! Biriruka, biriruka, biriruka! Kura ku izamu, akura ku izamu kabisa, akura ku izamu kabisa, akura ku izamu. Egera hano rata. Akura ku izamu Dieudonné. Yego. Urabibona gute aho bigereye? Ndabibona rwose haraca uwambaye hagati y'abarimu n'abanyeshuri. Haraca uwambaye. Ariko Kabisa. ndabona abanyeshuri bari kugenda bacika intege gahoro gahoro. Ayaya, biratanga bagenda bacika icyizere ko intege. Abarimu bari bubone igitego cya kabiri. Icya kabiri nta gushidikanya ko kiri buboneke. Aho ntiyaba ari amavamuhira bari bafite? Imbere y'izamu, reka turebe ninde we. Umupira bawisubije, ariko hariya muri défense y'abarimu. Cunga neza, cunga, cunga! Birakomeye, birakomeye! Igitego barasa abanyeshuri mwakabyaramwe! Yewe, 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 mbega abanyeshuri babaswa, babaswa! Umupira imbere y'izamu rwose, abuze igitego. Narindi kubona Ngabo Philibert atangiye kwishima mu mutwe, ati: "Bigenze bite, bigenze bite?" Ariko hariya hari umutoza rwose, rwose umutoza Alphonse ati: "Ngewe na trigonometry njya nyitrigonometringa, nta buryo rero ntaza gutoza iyi match." Reka turebe ninde ni umuzamu John ugiye gutereka umupira. Rengura neza John, rengura neza. Ninde? Nta diri ugiye kuwutera. Tera imbere, atera imbere n'ishoti rinini. Hariya hari agasore rwose, karazengereje, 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 ariko igitego arakirase! Mana yanjye, Mana yanjye, Mana yanjye! Ya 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 ya! Abanyeshuri bakomeje guhusha ibitego rwose hano. Bahushije ibitego, bahushije ibitego, bahushije ibitego byinshi cyane. Icyizere kiracyari yuko bari bwongere gutsinda byinshi bikomeye cyane. Ernestine nawe ari ahangaha nk'umwarimu mushyashya waje kwigisha. Nyabuneka ntujye kure, uze wegere ahangaha kugira ngo uze kutubwira uburyo wasengeye ikipe, ku buryo rwose kugera kuri uyu muntu utabakinganya ibitego ahangaha rwose. Mu kanya Vumiriya agiye gusimbura. Vumiriya rwose ndi kubona atangiye kwishyushya, mu kanya aza kuza gusimbura. Maze ndebe. Umupira rwose, koruneri, koruneri hariya, koruneri ni koruneri rwose. Ubona ko cyari igitego cyari cyabazwa, ariko wapi, n'ubundi nta mahirwe y'uko cyaza kujyamo. Turebe, turebe match, turebe. Arateye koruneri, mbabwire ko ari abanyeshuri bagiye kuyitera. Barateye imbere zamu, birakomeye, ariko umuzamu yawufashe kare. Umuzamu ukomeye, umuzamu ukomeye ahangaha. Mbibutse ko ari umwarimu usheshe akanguhe, usheshe akanguhe rwose. Ubona ko nyine ni muzee wa kazi, ni muzee wa kazi Dieudonné, nk'uko uri kubibona. Ndabona rwose abarimu bari kugenda biminjiramo agafu. Cyane cyane. Kubera ko bakuyemo ibitego byinshi cyane byari byabazwe. Byinshi kabisa. Wowe urabona ute? Byinshi cyane, ahubwo bigaragara ko bashobora no kuza gutsinda. Imbere zamu birakomeye, ariko wapi, habuze umuntu, habuze umuntu rwose. Igitego cya kabiri cyari kibonetse, ariko wapi. Yoweri ahangaha arakomeye. Yoweri, Yoweri, Yoweri rwose, Yoweri rwose ati ndashaka ikindi gitego. Hano hari umusore Marite, sinzi niba mumubona, yambaye nimero 19, ugaragara ahangaha cyane. Marite wakoze akazi gakomeye. Animateri gundugurana n'umuntu. Abanyeshuri batangiye gukina umukino wa mupira ndaguteye, ariko Adrien Yikuzane saba. Yoweri zamuka vuba vuba imbere kwa Rabani. Rabani igitego cya kabiri arakibonye, reka turebe we. Yo, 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 yo. Yewe, aha hano rero hageze umuntu ukomeye, ahangaha hageze umuntu ukomeye wambaye nimero 10. Katurebe icyo aje kuvuga ahangaha, akaba ari umujyanama w'ikipe ukomeye ku buryo rwose ahangaha asesekaye hano ku kibuga, yambaye nimero 9, nari nibeshye. Kubarekera inyuma. Nimero 9 ahangaha asesekaye ku kibuga, ati nanjye ndashaka gukina. Nta wundi ni Inosa. Bavuga menshi, turebe imbere y'izamu. Arawufashe, umupira yawurutse rwose. Igitego cya kabiri cy'abanyeshuri, ubona ko bari batinze no kukibona, ariko hariya ntabwo bari kubyumvikana kimwe. Umunyagitambaro ari hehe agira icyo atangariza itangazamakuru? Ariko ndabona Umunyagitambaro ari hehe? neza abanyeshuri. Reba icyo koca bivugaho. Yewe ga, yewe ga. Abakomiseri b'imikino bahagaze hariya mu myanya y'icyubahiro, tugitegereje kureba uko biza kugenda. Bati ni igitego cyemewe, ni ugushyira umupira hagati mu gapasa, ubundi umupira ugakomeza. Byiza cyane. Rabani uhagaze ku mupira ati sinzi ikibazo cyabaye, sinzi ikibazo cyabaye, ariko hagati aho umupira wakomeza. Remplacement, abarimu bavuze bati turasimbuza, abarimu bavuze bati turasimbuza. Ninde ugiye kujyamo? Reka turebe. Alphonse avuyemo. Alphonse mwarimu wa biologie asimbuwe na Patrick. Patrick ati njye nambaye nimero 4, ngiyemo. Byiza cyane. Patrice winjiye mu kibuga, bigaragara yuko abarimu bashyizemo amaraso mashya, byanze bikunze igitego kiraboneka. Reka turebe uko bigiye kugenda. Uriya musaza witwa Patrice rwose afite imbaraga cyane, hari ikintu ashobora guhindura, ashobora guhindura ahangaha ku iki kibuga. Bigaragara cyane ko afite imbaraga kandi azina defense cyane, naza gufatanya kuri runo ruhande na Veniste hariya, byanze bikunze biragira icyo bitanga. Bashobora kuribuze okaziyo uriya mwana witwa Denis, kuko afite imbaraga zo gushaka ibitego buri kanya. Denis aracyari mutoya kandi aranyaruka, afata umupira ukabona agiye nk'ingeragere. Hariya rero Patrice n'amaraso mashya ashobora kuza kugira icyo ahindura. Naramuka afatanyije na Veniste bishobora kugira icyo bihindura rwose. Hamwe na Manuel hari inyuma, abo ngabo bakaba aribo baba bari gukina inyuma, harimo Veniste mwarimu mushya wa history. Veniste wiyambariye ibirenge nta mikino. Naza kumufasha iraza kugira icyo bitanga rwose. Yego rwose cyane. Umupira ufashwe na Janvier. Janvier ariko arawurase. Acenza abarimu babiri. Arakomeje ahuye na animateri ati ntago wanshobora. Umwana w'umuhungu afashe umupira rwose, afite imbaraga cyane, arakomeje arashaka gusatira ku izamu ry'abarimu, ariko Manuel amubereye ibamba. Tera umupira Veniste kizizamu ikosa, ariko wapi ntabwo ryagaragaye. Kizizamu Janvier afashe umupira agiye gucenga uwitwa Ive, ahereje umwana wo muri senior 6. Kizizamu Manuel yanga umupira imbere, turebe imbere zamu birakomeye, ariko Rabani kizizamu vizuri sana, vizuri sana Rabani. Ukina umukino mwiza cyane. Yewe ga Ukina yewe ga umukino yewe. mwiza cyane ahangaha ku kibuga. Ndabona ibintu byayoberanye hano. Kina, tera imbere turebe kizizamu, zamuka cyane, irukanka, nyaruka. Ninde? Ikosa rikozwe, umupira urarenze, umupira urarenze hano, katurebe. Hariya ninde bari gushakisha? Nani matera, ariko biranze, abanyeshuri barawubambuye. Reka turebe Rabani, ariko wapi, umusore ahangaha wazengereje abantu. Fabrice. Deni, ariko katurebe, umupira warenze kizizamu. Denis, tera imbere. Tipe bazi umupira. Abana rwose bafite imbaraga, barirukanka cyane. Aranyaruka. Bafite n'imbaraga rwose, biragaragara ko bafite imbaraga za gisore. Ni ingeragere zigendera. Hano turahabona kameramani umupira ubona ute? Ndabona ari ingeragere zigendera mu kibuga hano. Yego rwose. Kiza kizizamu. Hano mu kanya mbona igice cya mbere cyegereje kurangira, iminota iri kugenda isatira. Ati ni ikosa, ati ni ikosa. Match ahangaha iryoshye rwose. Hano hari abakomisiyoneri bari kugenda batambuka bareba uburyo nyine match irimo igenda. Bameze neza cyane. Turebe ni koruneri, byagenze bite? Ati ni koruneri, koruneri Dieudonné. Ngira ngo urabona ko aho Patrice yagereye mu kibuga hari icyahindutse. Igiye guterwa nande? Reka turebe umuntu ugiye kuyitera hariya kuri ruriya ruhande. Ishobora yateye umutwe, reka turebe imbere y'izamu, birakomeye ariko wapi, bakize izamu neza aba batipe. Rabani biraze, koruneri oruje, iriya yari oruje kabisa, yagaragaraga. Yarariye nk'urariye amagi. Yaraririye pe pe pe. Wagira ngo yararariye amagi neza neza. Bigaragara ko abantu bashobora kuba baroroye inkoko cyane, kuko kurarira barabizi, ni ibintu bitabacika. Barazoroye cyane, ubwo duherukana ndi kubigisha bigeze bangurishaho amagi. Aha, birumvikana cyane, bigaragara ko rwose banariye ku magi. Saint Augustin rwose ifite abasore ahangaha Martin umwana muto. impande zose, byiza cyane. Rabani byiza, ariko yabuze umuntu imbere. Reka turebe ninde uriyo na animateri kwi oho, ninde? Wapi, Diriyani ubona yuko agifite imbaraga zo gutera umupira. Aracyafite imbaraga rwose. Premier imbere turebe Ive, reka abahungu babajyanye umugono. Umupira Denis arawufashe, yitwa Mugabo, ahereje mugenzi we witwa Janvier. Imbere za muri Amufashe. corner, yaraririye. Yaraririye. Yaraririye cyane. Umupira ufashwe na Ive. Ive Hasi imbere gatoya turebe, hindura umupira. Joel. Joel, reka turebe Joel. icyo aza kubyaza umupira aho ngaho. Joel Reka turebe. Apashe hagati, ariko hereza umuntu. Mugisha. Joel agaragaje ngo nubwo azi imibare gusa, azi ni umupira. Umupira arawuzi cyane. Hariya imbere y'izamu, ariko koruneri hariya nziza. Gusa bigaragara ko aba banyeshuri bakina neza, bakina bitonze, bafite disipurine mu kibuga, bagaragaza ko nyine bakina n'abarezi babo. Umupira ugaragaza ubushuti hagati y'abarimu n'abanyeshuri. Umupira kandi tugira ngo rwose ukomeze kudufasha no kwishimira intsinzi, abana bajye bagira ubwenge ariko bamenye na siporo. Byiza rero cyane, byiza. Ahangaha Dieudonné, ngira ngo dukomeze tubwira abadukurikiye ko uyu mupira uri gushimisha ababyeyi. Abarezi ndetse n'abanyeshuri muri rusange. Yego, uyu mupira uri kugaragaza ubusabane hagati y'abarimu n'abanyeshuri, buriya ubucuti bugiye kwiyongera rwose. Byiza cyane. Abanyeshuri bari bazi ko abarimu bazi za siyanse, bazi za social studies, ariko n'umupira barawuzi. Ngire yo. Ubutaha ninjya mu kibuga bazambona. Yego rwose. Yewe. Ubutaha Bazambona kabisa. uzabaha ikosora. Ngenza umva nabonye igitego kare. Nuko nanjye uyu munsi, ejo nasitaye ino rigacika igisebe. Ubu hat-trick yanjye iba yabonetse kare. N'abahaye ikosora. Kabisa kabisa. Umupira hejuru y'izamu. Mbibutse ko igice cya mbere kiri hafi yo kurangira. Ahangaha igice cya mbere kiri hafi yo kurangira, ariko match iryoshye kabisa. Abanyeshuri bibuze neza neza, bibuze mu kibuga, bibuze. Igitego cya kabiri bakibonye ari nk'impanuka. Ahangaha bihita bigaragara ko aha igice cya mbere kirarangiye. Kirarangiye, igitego ari ibitego bibiri by'abanyeshuri kuri kimwe cy'abarimu. Igitego kimwe cy'abarimu cyiza cyane. Mu kanya baza gutsinda nka bine kugira ngo byuzure bitanu. Abantu bitwaye neza mu kibuga. Kapiteni akaba agiye kubwira coach ati: "Gira impanuro uduha." Ahangaha natwe nk'itangazamakuru tugiye gushaka bamwe mu bakurikiranye umukino kugira ngo baduhereze amakuru Reka tugende uko umukino turegere. uhagaze. Tujye kureba bari abantu batubwira ukuntu umukino wagenze akoze. Babe banywa disi, babe banywa. Ayiwe, yamaye nka Jane. Jane, kutajya mu kibuga, izo mbaraga nizo, izo mbaraga.